이제 예쁘 씨름한 그 By the way, my name is Gilbert. I've been here in Rwanda for more than 29 years. I came here in early 95 and I work with so many companies in the country, and I see how the country has been developed. Yeah. Very high speed. Finally, I got my citizenship and I'm very proud to be one of them, one of the Rwandese citizens. And today, I believe that this is my right to choose. I'm very happy and I'm very, you know, I'm very, very surprised the way how the Comelec of Rwanda has been organized the election. Very well organized and very peaceful. You cannot compare, by the way. If I may say, in my current country, in the Philippines, election is always trouble every now and then, because I don't know, it's sad to say that the people doesn't accept. For me, with my 29 years experience in Rwanda, it's what I can say, it's very peaceful and it's very well organized, and people follow and obey the rules and regulations during the election. This is what I'm very happy with.
think it's Islam or nothing. Nitwa Mukanyubahiro Fironira. Mukanyubahiro Fironira. Fironira. Yego. Sanga he ngo waruri hano ngo byagenze. Ubundi saa 9 nagenye nabyutse. Ndakaraba saa 11 nageze hano dutorera. Kubera iki rero? Numvaga mbyishimiye cyane, itariki numvaga itazagira vuba. Numvaga ari ibintu byashye. Numvaga numva nishimye cyane. Urabona ko itariki iza rimwe mu myaka ingahe? Urumva rero nari mbyishimiye cyane. Kwari na benshi ariko nabatanze. Yego. Hanyuma utegereje ko iminota igera kugira ngo amatora atangire. Oya numva ndi butore neza cyane. Mbese ubwo hari ubwo mvuze uwo ndi butore nabanisha amatora? Waba uyishe. Ariko ndatora pe. Biranejeje cyane. Hanyuma rero uri mu bavuga ko mwumvaga bumeze nk'abiteguye ubukwe. Ni umuhuro. Twe twaraye umuhuro. Amatora yacu tugiye gukora mu kanya. Mwakoraga iki mu muhuro rero? Twanyweye agafanta nk'abantu b'abarokore. Turabyina, turishima, twaririmbye iz'Imana, twaririmbye iz'igihugu, zose mbese zose. Ariko nyine ubyumve ngo turanezerewe. Mwumvaga itariki bayikurura bakayigira? Ahubwo tugiye saa 5. Tumva ntiburi buke, aho saa 4 atagenda. Kuko ubu buracyaryari. Urumva? Tugiye kubona sikuzite kuri telefone mara saa 9 zirageze. Mpita mbyuka. Mvuga ati n'ubundi umuhinzi w'ibitoto asaruriye ngo uyu munsi nakuryama mubyuke tujye gutora. Urumva? Ndabasakuriza. Numva basinziye. Aravuga ati genda agiye. Mageze. Mbona nyine hari ahantu handitse nyine uko turi butore hariya haruguru ahandi bari butore mbaza kujijwa nahagarara subura yena ngiye nyine ako mbona abandi nka batatu mbere gutoroka nko muri za 85 twaratoraga ndetse abantu bakanarwana hagatera n'ivururu cyane twajya gutora icyo gipapuro kugira ngo tujye kugishyira mu gasanduku bakabanza baza kutugenzura uko twabigenje basanga ko tubigenje nabi intambara ikaba ariko ubu ni ugutora twisanzuye ugatora n'uwo ushaka abato bakwiye kuza gutora abatoya baza ahubwo abatore nawe kwebwe turi kugenda tuva mu dushaje natoye Hano turi ni mu karere ka Musanze mu ntanzi z'ibirunga ikirunga kituri inyuma ni ikirunga cya Sabyinyo nahitwa muri Inyonirima kuri site ya Kabwende nahateraniye abaturage benshi cyane baje muri iki gikorwa cy'amatora ku isaha y'isamo y'abaturage batangiye gutora kandi abambere bahageze mu rukerera ku isaha y'isaha 8 turi kumwe na Jacqueline n'umwe wahageze saa 8 z'urukerera rwo kuri uyu wa mbere turakwakira kuri televiziyo Rwanda tubwire ku kibazo ndutse yarubika nazindutse njya ku matora njya gutora perezida n'abadepite wamaze gutora se narangije gutora yego ubu ngubu ugiye kwerekeza he ko warangije gutora muri aya masaha ngiye kwerekeza mu mirimo ngiye muri gutorwa ya mbere ngiye kwahirira inka ubundi nje gushaka utu duhinja dutoya twuzukuru dushakira ibyo kurya uriyumva ute rero kuba umaze kwitorera abayobozi bawe maje gutora abayobozi bawe umutima wanjye ntiwari yakurenze bite ni iki cyane iki kidasanzwe cyagushimisha cyane cyashimishije kubera mu itora umubyeyi wacu n'abadepite kugira bamwungirije abayobozi bacu dukunda cyane kandi
bagomba kugezaho byinshi cyane. Murakoze cyane cyagushimiye. Kimwe n'abandi baturage bose bataniye aha ngaha biganjemo cyane cyane abakuze nibo babanje gutora, hari kandi n'urubyiruko benshi cyane nabo bamaze kwitabira kino gikorwa. Hano mu bice by'icyaro abaturage barazinduka kare ku buryo bavuga ko nyine baba bafite ibikorwa bari bujyemo cyane cyane byiganjemo iby'ubuhinzi kugira ngo bahite bikomereza imirimo yabo, ubundi basigare bategereje ibarura ry'amajwi icyo riza kubabwira. Abatoye bakagira amahirwe yo gutora bakandida bagatsinda bafatanye nabo kwibyinira insinzi. Muri rusange rero ni gutyo byifasha no mu ntanzi z'ibirunga hano mu karere ka Musanze, igikorwa kirakomeje.